Bruce Melody akomeje kugaragaza ko ari 001 bidasubirwaho nyuma yuko abantu benshi bagendaga bavuga ko adateze kuzahura na Diamond gamufashe kwamaza indirimbo ye, ariko ubwo yarari i Zanzibar uyu nguyu yaje guhura na Diamond Platnumz ndetse bagirana n'ikiganiro. N'amashusho yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga zabo, dore ko uyu Diamond Platnumz yapostinze video we na Bruce Melody bari kuganira, ndetse na Bruce Melody akaza kwinyuza ku mbuga nkoranyambaga ziwe. Ibi bije nyuma y'amakuru menshi yagendaga avuga ko kuba Bruce Melody yarafashe umwanzuro wo kunyuza indirimbo Pom Pom kuri YouTube channel yiwe, nyamara itari yuzuza na subscribers miliyoni, mu gihe uwo bakoranye indirimbo Diamond Platnumz we afite aba subscribers barenga miliyoni 10. Bakavuga ko rero na Bruce Melody yari kwemera indirimbo ye Pom Pom ikanyuzwa kuri YouTube channel ya Diamond Platnumz nkuko The Ben yemeye bakabikora ku ndirimbo Why, ari nayo mpamvu ngo yarebwe n'abarenga miliyoni 20. Bakavuga ko ya Bruce Melody idashobora kutazuza na miliyoni 10 kuko yanyuze kuri YouTube channel. Nyamara Bruce Melody we abifite ukundi abibona, kuko kuva iyi ndirimbo yagera kuri YouTube channel ye ubu ngubu imaze kongeraho aba subscribers barenga 100, kuko yayishizeho afite ibihumbi 800, ubu ngubu amaze kugira ibihumbi 954. Bruce Melody yari yasezeranyije abakunzi be ko indirimbo Pom Pom niyuzuza miliyoni 5 afite ikintu azabahereza. Amakuru dukesha Igihe cyatangaje ko Bruce Melody yerekeje i Zanzibar nyuma yo gukora urugendo muri Tanzania. Ubu ngubu akaba yerekeje i Zanzibar aho agiye gufatira amashusho y'indirimbo, bivuga ko ariyo rero ateganya gusohora akayiha abakunzi be nk'igihembo cyuko bamufashije kuzuza miliyoni 5 mu byumweru 4 byonyine Pom Pom imaze igiye hanze. Muri uru rugendo rujya Zanzibar ni naho yahuriye na Diamond Platnumz ndetse n'umuvandimwe we Romy Jones, ayo nawe bamaze iminsi bafatanya gukora tour izenguruka muri Tanzania, dore ko yagiye akora ama interview menshi ku maradiyo agiye atandukanye, aho mu bintu benshi bagendaga bamubaza ku franga yaba yarishyuye Diamond Platnumz kugira ngo yemere gukorana nawe indirimbo. Bruce Melody gusa yirinze kugira icyo abitangazaho, ahubwo atangaza ko nta mafaranga yagura ubusitari bwa Diamond. Avuga ko kuba Diamond yaremeye kuza kumufasha gukora indirimbo Pom Pom byonyine bifite agaciro gahambaye. Rero avuga ko niyo yaba yaramuhaye amafaranga atabangana n'ubwo bufatanye yamuhaye, ahubwo we bona ubufatanye yamuhaye aricyo kintu cyatari gikomeye kandi nta nyishu yabibonera. Bruce Melody yageze Tanzania nyuma yo kuva muri Kenya aho yatangiriye tour yiwe yo kwamamaza indirimbo Pom Pom, aho yagiye ahura n'amateleviziyo agiye atandukanye harimo na Citizen. Yanakoreyeyo ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, harimo nk'ikiganiro yakoreye kuri Citizen cyitwa 10/10. Nyuma yaho yerekeje muri Tanzania aho amaze iminsi azenguruka naho mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Gusa amakuru aravuga ko Bruce Melody ibihugu byose ari kujyamo ari gusiga akoze indirimbo n'abahanzi bagiye batandukanye guturuka muri icyo gihugu. Nko muri Kenya biravugwa ko yakoranye indirimbo n'uwo bita Wilpo. Uyu Wilpo rero akaba nawe ari umusitari mu gihugu cya Kenya. Akigera muri Tanzania biravugwa ko naho yakoranye indirimbo n'umusitari ukomeye cyane mu gihugu cya Tanzania bita Alikiba. Indirimbo nayo rero ngo ikaba yararikodinzwe, ntago ari Alikiba gusa bakoranye, kuko yanakoranye n'undi munyatanzania n'undi musitari w'umunyatanzania bita Mario. Uyu muramuzi Mario nawe uherutse gusohora indirimbo ari kumwe na Element Ere. Uyu Mario akaba nawe ari umusitari mu gihugu cya Tanzania, ni nawe wanaririmbanye indirimbo African Beauty. Iyi ni indirimbo yabaye hit cyane. Kuri ubu ngubu Bruce Melody yerekeje i Zanzibar aho agiye gukorera amashusho y'indirimbo yitegura gushyira hanze nyuma ya Pom Pom. Ubundi Zanzibar ni kimwe mu birwa bitoya byahurijwe hamwe bikitwa Unguja Island. Ibi rero akaba ari ibirwa bibarizwa mu burasirazuba bwa Afurika birereye mu nyanja y'Ubuhinde. Iyi kirwa Zanzibar rero akaba ari nayo capital city y'ibirwa byose bibarizwa muri Unguja Island. Ibi birwa bikaba byarihurijwe hamwe mu mwaka w'1964 bikifatanya na Tanganyika bikaza gukora ikitwa Republic of Tanzania. Kuri iki kirwa rero havugwa indimi zitandukanye harimo Igiswahili, Icyarabu ndetse n'Icyongereza. Biteganyijwe ko Bruce Melody azava muri Tanzania akagaruka i Kigali mbere yuko yerekeza muri Uganda mu cyumweru gitaha. Aha rero akazahava ahita yerekeza i Burayi aho afite igitaramo azakorera i Buruseli mu Bubiligi. Impamvu bavugaga ko ashobora kutazahura na Diamond Platnumz nuko Diamond yagiye akorana indirimbo n'abahanzi bo mu Rwanda benshi bagiye batandukanye, ariko bikarangira zidasohotse n'izasohoka, bikarangira atabafashije kuzamamaza. Twavuga nka Mico the Best bigeze gukorana indirimbo yitwa Sinakwibagiwe, abenshi murayizi. Gusa iyi ndirimbo ubwo Mico the Best yari guteganya kuyiririmbira abakunzi be mu gitaramo yari yakoze mu Rwanda, yari yanatumiye Diamond Platnumz kugira ngo aze kumufasha kuririmba indirimbo ye bwa mbere kuri stage, ariko bikarangira Diamond ataje.
Meddy nawe yigeze gukorana indirimbo na Diamond ndetse banayiteguza n'abantu ariko biza kurangira idasohotse kugeza n'ubu ngubu ntiharamenyekana impamvu itasohotse. Andi bahanzi bagerageje gukorana indirimbo na Diamond ni The Ben we bikaba byaraje gukunda, gusa iyo ndirimbo ikaba iri kuri YouTube channel ya Diamond kuri ubu ngubu ikaba imaze kurebwa na miliyoni 27. Gusa nanone kuba Bruce Melody indirimbo iri kuri YouTube channel ye bisobanuye ikintu kinini kuko imwanditseho ariye, mu gihe nka Why ya The Ben ndetse na Diamond kuba iri kuri YouTube channel ya Diamond imeze nkaho ariye kuko niwe yanditseho iri kuri YouTube channel ye, nubwo The Ben avuga ko kuba iri kuri YouTube channel ya Diamond bimwinjiriza amafaranga menshi cyane. Ese wowe ubona Bruce Melody cyari igitekerezo cyiza kuba yarashize indirimbo ye Pom Pom kuri YouTube channel ye aho kuyishyira kuri YouTube channel ya Diamond? Njendi Tiger the Great MC Swain.